Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Njye nitwa Cyoye. Njye nitwa Naziro. Okay, ikintu kinzanye n'ahangaha rero. Ubatse inzu ya miliyoni 15 kuri imyaka ye 20. Iyo nkuru niyo? Niyo rwose niyo mama. Ntago babeshya pe. Inzu irahari miliyoni 15 izo ni ngeya. Ayo tuba twarangije ni menshi nuko nagize ngo mbonaho nakikinga. Ese mwebwe se muba mubibonera no kuzamuka ngiriya. Mu myaka 20 wazikuye he? Myaka 20 nyinshi biterwa no kuntu watekereje. Nabona amafaranga kuyakorera byo biraboneka. Hapi ntago byakunda pe. Kubikorera byo biroroshye. Iyo ufite nosi yo gushaka amafaranga urayashaka ukayabona. Icyo nababwira rero nk'abandi basore bari mu kigero cyanjye mu myaka 20 n'ibi byana 18 wabasha kuyubaka pe. Oya, wowe umushinga wakoze ku buryo n'abandi bashobora kuba ati kadukona umushinga runaka rokoze abona inzu abona mbese abona amafaranga byatutse kucyo kuzo uyu mushinga. Ngewe ubundi mu rugo iwacu twebwe urareba turi mu cyaro. Ikintu dukora ni ubuhinzi, uko kumama imyaka ukayitwara. Ikintu navuga ngewe nakoze ubuhinzi cyane. Ivumbire ubwo ngubwo nubwo ubona nurinze ya miliyoni 15 ntabwo binkuraho kuba natajya mu murima ngo mpembe cyangwa natabyuka ngo mfate ngo imibyare nk'iriya ngo mbe nayishyiraho ifumbire. Ntabwo byashoboka pe. Ikintu nakubwira cyo nuko ushobora gukura amaboko mu mufuka ugakora. Ukava muri bya bintu byo kuvuga ati ngo nzakora. Kandi usanga abasore benshi byaba bari mu kigero cyane n'abakiri hasi usanga bashobora kubona nosi yo gukorera amafaranga ariko ntibabashe kubona igihe cyo kuyakorera bakayangiza. Ubu nkawe ntabwo ugeze ukunda kwangiza amafaranga kenshi cyangwa niba warakoze iyo mishinga y'ubuhinzi n'ubworozi wenda ariko twabyita ikintu gituma wenda nk'abasore cyangwa urubyiruko muri rusange n'inkumi bangiza amafaranga n'igiki kibona gishobora guhinduka ku buryo umuntu yabona ikintu akagira icyo ahindura kugira ngo abone izo mbaraga n'ubwo bushobozi bwo gukora ikintu gene kimuteza imbere. Icyo navuga cyo ntago twavuga ati wabura ikintu kigutwara amafaranga ntago cyabura pe. Urareba nkatwe abasore ari igihe ushobora kuba uvuga ati ngo urareba ikintu cyitwa urugomo. Harimo kunywa inzoga, harimo no kwifuza abagore cyane no kuryoshya ukumva urashaka kuba mu buzima buryoshye. Yego pe ntabwo tubihakanye kubera ko natwe dushora business urunguka cyangwa ugahomba ariko ntabwo biyakuraho yuko ikintu gisaba yuko ibintu byose ubicamo nuko ushyiramo ingufu nyinshi ukagabanya ubunebwe. Wajya hari ikintu kiza bagufasha ku mushinga wakoze cyangwa kuri iyo nzu wubatse? Mu rugo ntabwo nabarenganya. Urareba nko kuguha ubufasha bwo kuguha aho urara no kukugabura nabwo ni ubufasha bwa mbere. Rero izo ni inshingano ntabwo ari ubufasha bugoye. Inshingano nyine inshingano urabizi. Ego ntabwo mbihakanye pe kubera ko ku mushinga wa mbere nuko nakubwiye ati ngo nari umuhinzi narakodeshaga amasambu nkahinga nkana mama n'iyo myaka. Umubyeyi wanjye bwa mbere nafashe amafaranga agera ku bihumbi 120 mu kibina twabagamo. Ari ubwa mbere? Ari ubwa mbere. Naturaga 2000 nabaga nakoze mu kiyede mu cyumweru. Mu giki? Mu kiyede. Ko kiyede? Uravugisha ukuri Imana? Yego ko naragikoze cyane. Ugeraho ubaka inzu ya miliyoni 15? Yego nyine urumva mu itsinda rya mbere batuye 120 maze umubyeyi wanjye anyongeraho andi mafaranga mbasha kuzamura. Natangiranye igishoro cy'ibihumbi 300. Niyo rese igishoro cy'ibihumbi 300. Ubatsemo inzu ubonye perime hari n'abafite imodoka byo ntago tubizi nagiraza kwitubwira ibyo byose. Mu myaka 20 ufite wabitangiye mu myaka ingahe? Hoya rwose ntago byahise biba ko kanya. Narabanje ndikusanya. None se nimba mwisozo nimwe mu 300 narabashije kugira ubushobozi bwo kugura imifuka 9 y'ibishyimbo. Reba ibishyimbo ahantu bigeze kuri 2500. Mbere byaguraga amafaranga 500. Ngubu inama nagiramo
inama nagira abasore b'iki gihe banakuyemo nk'ubu ngubu usanga umusore ashaka kugura telefone nk'ingi y'ibihumbi 140 kandi aho ngaho bakaba bayiguramo umufuka w'ibishyimbo kandi aho ngaho bakaba bayiguramo umufuka w'ibishyimbo. reka ibya bizinesi tuba tubivuga gato turabivuga ko mu kanya mu bijyanye n'urukundo ufite umukunzi? Umukunzi ntawe mfite. uravugira hano ni kuri televiziyo uravuga ngo nta mukunzi ufite naramuka bibonye ubimwihakanye dore ngaho ndi rwose ntago navuga ati ngo ndamufite. ndarahiye ni ukuri pe ndarahiye. harabura iki ufite amafaranga akaba uri umusore mwiza akaba ufite buri kimwe ufite n'igikundiro harabura iki? Ntago umushinga wo gukundana wari wageraho. Nzakundana ngiye gushaka. Gukundana n'umushinga? Yego ko ni umushinga ufata poroje reba kugura amayinite ntabwo ufata umwanya ugahagarara reba kujya kumureba ubu ari ibintu njya numva ngo nta mukobwa mwiza ushobora kwiteza umuntu ujya mu murima. Reba nk'ibi bikweto nambaye ubu ngubu hari umukobwa wanyemera kwere reka nk'abakobwa bakiri bato batarakura cyane usanga bakunda abahungu twakwita nk'ibirara. Icyo kintu usoje ukibona wowe? Icyo kintu njya nyibona muri no minsi ngo ntago twika ngo nta myaka 100 ngo niko kantu basigaye bagendera. Yego nawe utakagendera ariko ako kantu ntago ari ibyo bari imihindukire. Buriya ngewe ntago nananirwa kwambara neza ariko kwambara neza nta kintu ufite ku mufuka yewe ntago aba ari byo pe. Uba ugomba kubanza ukagira ikintu wishyiraho yego nibyo no kuba ufite amafaranga wakunda ariko hari igihe ari ibintu usanga byatwara umwanya. Nk'ubu ngubu mu gitondo mfite gahunda yo kubyuka nkabanza nkagera mu murima nkanufira nimba ari ukufira cyangwa nkabagara. Urabizi kubagara? Yego ko ndabizi. Uzi no gutera intabire? Yego ko ubu naba narageze aha ngaha mbikesha ibi kandi ariho nabikuriye aribwo bushobozi bwanjye aho bwatangiriye. Nta muntu ujya wikira ngo yibagiwe aho yaturutse bro. Urumva mu myaka iri imbere ubona ko umaze gutera imbere umaze kugera ku rwego rushimishije ushobora gushinga indi bizinesi iruta n'ubuhinzi. Mu myaka iri imbere uzakora iki? Muri myaka iri imbere bizinesi ni uguhinga. Impamvu abantu benshi bahinga rero kera bajyaga bavuga ati ngo ari umugani wajyaga baca bavuga ati ngo iyo umuntu aguhombeje abavuze ati ngo ni ukugusubiza ku isuka. Ibyo bintu rero muri no minsi ntago bikiri ibyo pe. Uwo mugani ntago ugikora ahubwo umurimo ni isuka. Umurimo ni isuka? Yego. Nk'ubu ngubu nari ndi kuvuga ati ngo ndapanga kubanza kuzamura iyo nzu ya 15 yarangiye. Ubu nari mfite gahunda yuko nyuma y'uyu mwaka izi season 4 umwaka urabizugira season 4 zihinga nibimfasha neza nkabasha gukora neza ndi gupanga kuba nagura imodoka nkajya ndeka gutera nkagura imodoka nkabasha kuvana ibicuruzwa byanjye hamwe nkabijyana hano bitansabye guhamagara abantu ngo baze bampambire. Icyo nicyo cyifuzo cyane cy'umwaka utaha. Keretse wenda nimba ari bya bindi byanyu byo kuvuga ati ngo numvishe bajya batangaza ati ngo bashobora kugira ubufasha baho umuntu nanjye na purayinze umushinga wanjye mvuga ati ngo mfite umushinga wo kumama imyaka no kuba natanga ibiribwa ndi kugira ngo ndebe nimba ubutaha bazagera ukuntu bangenza bakampereza iyo modoka noneho nkabasha kubyagura ibintu byanjye nkabivana ku rwego rumwe nkabishyira ku rundi rwego. Uwo niwo mushinga wanjye. Niwo mushinga ufite muri iki gihe? Yego. Gushaka umugore biri ryari? Gushaka umugore ni nka nyuma y'imyaka 5 kubera ko niyo poroje mpanga nyuma y'ibindi byose. Kugura amayinite ngo kujya kumureba ngo guhagararana ngo ni ibintu birebire. Yego ko ni ibintu birebire bisaba igihe. Umwanya bari mu butoya. Ntabwo uzajya muri cya gihe bita returudaje? Returudaje utangiye gushaka gukundana ufite imyaka 60. Ibyo nta kibazo nta kibazo kujya muri returudaje. Yego nk'uko nakubwiye ngo ni umushinga ugoye hari n'igihe bishobora kutasaba iyo myaka 5 yose bikaba nka nyuma y'imyaka 3 ejo bundi nkazagutumira nkubwira ati ngo ngwino mu bukwe bwawe. Nk'umukobwa yakubwiye ngo ndagukunda umusubiza iki? Namubwira ati ngo ubu ngubu ntabwo niteguye. Witeguye iki? Witeguye kujya mu rukundo. Cyangwa uramubwira ngo uzabitekerezaho? Kubitekerezaho bihita ubitekerezaho buri kanya. N'ubundi buri umuntu uba ukubwira ngo azabitekerezaho buri ushyize buriya ni 99% aba yakwemereye yuko
ari byo. Yemereye yuko mwakundana. abakiriya batangiye kuguhamagara se tukureke? Nabo barabizi. Ubu ngubu nari mbabwiye yuko ari umuntu wari wansuye nari ndi kuganiriza. Ubu ngubu turaje tuvugana mu kanya. Mu bijyanye no gutera akabariro ntabwo ujya ukoraho? Kare nta mwanya nabibonera, naba n'abajyamo nkajya gukora ibyo ngibyo byose. Wapi? Nta nubwo urabikora na rimwe? Reka wapi? Byumva gute nk'ibitekereje ukuntu abandi batera akabariro? Ibyo bintu byumva kuri radiyo, simba nzi ngo biravayo birajya hehe. Ahubwo se ni ibiki? Se n'ujya gushaka umugore ntabwo bizakugora gutera akabariro kubaka urugo? Aho nzabyiga. Hari ishuri ziribyigisha? Njya numva kuri radiyo babyigisha, no ku kigo nderabuzima babyigisha ngo ibintu bijyanye ngo no kuringaniza urubyaro. Ubwo ngubwo nzabikurikirana. No ku mateleviziyo ujya ubireba? Ku mateleviziyo se ko tureba amakuru, keretse ku makuru niba bazajya babicisha. Kuri YouTube ugira abacano zimeze gute? Kuri YouTube ndeba Inashya, ndeba Freemax, na RBA. Nizo ndeba kubera ko buriya RBA ari ikiganiro igira cya saa 12 gikunda gucaho muri cya tele namwe muhinzi, kandi niko kazi kanjye nkora. Baba batwigisha ibintu bijyanye no guhunika imyaka, kubitazamo. Nawe ndakigushishikariza uzagikora, ahubwo nawe uzabe muri ibintu kiba kuri RBA isanga kiba saa 12. Saa 12 rwose n'igice rwose kugera saa 1 uragisanga. Yego. Amoko y'amafumbire nayo yazi? Amoko y'amafumbire nayo. Ifumbire ushobora guteza ibigori cyangwa ibirayi ni DAP. DAP. Rwose zikomeze nk'abantu bakuru. Buriya gukura ntabwo ari imyaka, ahubwo bisaba mu mutwe. Iyo wafungutse mu bwonko ibintu byose biba byakunze. Yego. Ngaho sezera abantu dukurikiye bagire ngo mukure subscribe ku Ntashya TV. Ikintu nabashishikariza nuko mwa joining no muvandimwe mukaba mwakora subscribe ku Ntashya TV, mukaba mwamukurikirana, dore yajansura nsanganiye. Ubutaha uzaze tuganire neza byimbitse. Umuntu uza mu rugo iwanjye inzu yanuzuye neza, mbanze nkuheke nkuhe igikoma cy'ibigori cyangwa se nkuhe ikivuguto cyangwa ku kirayi n'amata turoro uzaze. Sawa, asante sana. Sawa.